nsengiyumva nkorera inyarwanda.com mfite ibibazo bibiri icya mbere nyakubahwa minister ubwo ejo bundi muri parlement bavuze yuko bifuza ko mwasubirana irushanwa rya Miss Rwanda kandi mbere mwararihoranye ngira ngo uko byagendaga wenda murabizi sinzi niba mwaratangiye gutekereza niba muzarisubirana cyangwa se hari igisubizo mwigeze mutanga icya kabiri ejo bundi mwasohoye ibaruwa ikangurira abahanzi ndetse n'abandi bose bakoresha amashusho amashusho n'amafoto afatwa nka y'urukoza soni kuba bayareka kandi ku mbuga nkoranyambaga n'ahandi hose ayo mashusho ntigeze acika hari izindi ngamba ndetse n'ibihano mwamuteganya gushyiriraho abo bantu cyangwa se n'iki muteganya kubikoraho murakoze irushanwa rya nyampinga w'u Rwanda umwanzuro w'inteko ntabwo nzi ko uvuga ko turisubirana ahubwo nuko abantu bakurikirana ibiberamo uko ritegurwa n'umusaruro bitanga ntabwo rero bivuga ko dusubirana inshingano yo kubitegura kandi iyo nshingano yo gukurikirana uko bitegurwa kureba ko ibikorwa bizubahiriza ubundi amategeko asanzwe mu gihugu ko nta hutazwa cyangwa guhungabanya uburenganzira yabo bwa muntu cyangwa umudendezo rusange w'igihugu turabisanganwa mu nshingano ntabwo tuzisubira ngo tuvuye ngo tubigarure tujye tubitegura ahubwo icyo abagize inteko ishinga amategeko basabye ngira ngo nuko mu gihe kiri imbere birushaho kugenda bikorwa neza hanyuma n'abakobwa bitabiriye amarushanwa uretse uriya wabaye nyampinga abandi bagiye bagaragaza ubushobozi nabo tukareba uko bafashwa ngira ngo cyari icyo ngicyo dufatanije rero yaba na minisiteri y'umuryango cyangwa izindi nzego zishinzwe urubyiruko nukureba uko bari abantu babaragaragaje impano zabo nubwo atabaye nyampinga ngo yambikwe ikamba mu bundi buzima uko ashobora gutanga umusanzu we mu bukangurambaga se muri gahunda zitandukanye ariko nawe bikamwubaka bigatuma agira intambwe y'indatera amashusho y'urukoza soni ntabwo nzi ko ari umuntu n'umwe washimishwa n'amashusho y'urukoza soni niyo aba atari umuyobozi n'umuntu mukuru cyangwa n'umubyeyi hari ibyo tubona bidakwiriye buriya buri muryango w'abantu ugira umuco wawo ukagira ibyo wemera ukagira ibyo wanga ukagira ibyo ushyigikira ukagira n'ibyo urwanya niyo byaba bitanditse mu mategeko y'igihugu uretse ko noneho kuri ibi ngibyo urukoza soni harimo n'ibiri mu mategeko biteganywa bigomba guhanwa igihe byabaye icyo rero twumva dukwiye gukora icya mbere ni kwigisha abanyarwanda tukavuga ko ibibereye abandi cyangwa ibibereye ahandi tudakwiye kubifata uko byakabaye ngo tubizane hano dukwiye kugira ubushobozi bwo gushungura no gutoranya ibitubereye ntuvuga ngo kanaka kuko yakoze ibi ngibi reka nanjye mbikore icya kabiri mu bijyanye n'ikoranabuhanga hari ishoramari hari na politiki yo guteza imbere ishoramari ariko ishoramari na ikoranabuhanga duteza imbere niritwubaka nirigira akamaro umuryango w'abantu ntabwo dushaka ko ikoranabuhanga abantu barikoresha mu buryo bubasenya cyane cyane urubyiruko hari rero politiki ijyanye n'imikoreshereze y'ikoranabuhanga n'imbuga nkoranyambaga n'ibindi itegurwa na minisiteri ifite ikoranabuhanga mu nshingano ariko mu bufatanye n'izindi nzego dutekereza izashyiraho imirongo isobanutse ituma abantu bamenya ibyo bakwiye gukora n'ibyo badakwiye gukora n'ibyo bakora uburyo babikoramo kuko hari n'ibyaha bimwe bigenda bikorwa kuri izo mbuga nkoranyambaga niba mwarumvise ibibazo bimwe bigenda biba hari ubwo abantu usanga n'ibyaha byo gucuruza abantu ibyaha bimwe byagora kubikorera mu tugiye ku isoko cyangwa ahantu abantu bakubona byoroha kubikora ukoresheje ikoranabuhanga turagira ngo rero icyo twifuza icyo dushaka ni uko abantu batabanza kubitinya kubera ko byiswe icyaha bumve ko hari ibintu bitababereye bitabakwiriye bakwiye kwirinda icya kabiri bamenye icyiza kiri mu ikoranabuhanga iyo umuntu arikoresheje neza n'inyungu rimugirira banamenye n'ingorane bashobora kugirira kuri iyo koranabuhanga igihe batamenye kare uko birinda bimwe mu bishobora kuba bisakazwa kuri izo mbuga